birabaje kumva ko umugore wa Jean Paul yasohowe mu nzu ejo bundi agashaka kwirukanwa birababaje biteye n'igisebe ku mutima biteye n'iki murabizi nimwe ntago cano yariye yakoraga ibyo biganiro mukinjiza amafaranga mukamuhemba amafaranga make yareka tureke guca ku ruhande winjije amafaranga 1,500,000 cy'idolari hafi miliyoni 2 umuhembye 1,400,000 ahangaha ngarutse kuri kampani zose zakoresheje uriya mugabo abenshi muri mwebwe nta mitima mugira tutibagiwe na preskide yazize reka tubanze kuri kampani iyo dosiye agomba kuyizamo abenshi nta mitima mugira byaba kuneza kunabi agomba kuyizamo bamwe muri mwe amakuru atugira avuga ko ari mwe mwagiye gutanga dosiye imushyirishamo ngo arabatanze ibi bintu preskide ntabwo ugomba kubiburamo uko byagenda kose urabizi ko Jean Paul ariwe yazize kuko yadakora ikiganiro kuvugaho akurikirana ibintu umwe mu bantu batenda inzu murenge wawe menyerewe munyamakuru umwe we watenda inzu murenge we nari ngiye kujya barambwa ngo kwinjira ni ikibazo wari ubizi ko ari umurwanashyaka wawe wari ubizi ko iyo yakoraga reportage wumvaga aho abogamiye nyine byabibabaje kumva ko mujama yafunzwe basi ukaba utanafata n'amadolari 200 ku kwezi ngo ujye wohereza umugore we uvuga ati ndabizi ko ari njye yazize basi fata agasukari hari kampani zimwe yakoreye zitaramwishyura amafaranga yose ngo ashiremo kandi mwirirwa n'umuki mukora ibiganiro mamane ngo kumva ibyo byari byarananiranye ugasanga yagiye kuburana wateye kamera mu ba mbere reka tuvuge yuko nta bushobozi afite reka tuvuge ko nta bushobozi bafite banyiye gutangaza reka tuvuge ko ntabwo basi wakoze akantu kameze nka fundraising ukavuga ngo mureke tujye gusura umugore wa Jean Paul turebe umwana we twumve uburyo ameze duteranye niyo umwe yatanga desi mwambabariye mukareka gufata amashusho koko umukobwa wanjye yakoze ibara Jean Paul sinzi umuntu wamuhamagaye yaje yambaye siripa se yaje yambaye siripa ngira ngo sinuko yaje yambaye nk'umuntu kwa kundi ubyuka wirukanka uvuga ati arahiye yabaye ikibazo ahita azahita ngo mwese muvanemo kamera mu kamera undi muntu wabakanga ngo ntimugakamere kandi umugabo yari yabidusabye yitonze natwe twamwubashye bamwe bavanyemo kamera batangira kamera ngenda avuga ati ngewe uko niyumva mu mutwe wanjye mbwira Joshua wibi kamera mu byorere turaza kumukamera yicaye mu rukiko nibwo uwo mugabo yamugata ariko se ukora iki abaza Jean Paul ati ngiye ndi umunyamakuru ashaka no kumbwira nabi ngo iyo myenda niba ngo nanjye ngo nigeze niyo ngo yigeze kuyambara aho sinzi uburyo yamubwenye aravuga ati soke ntaribi ni urugero rumwe nkwereka ko ari umuntu wakomeje kwikomeza mu buzima bwe ni umuntu ndibuka ko yari agiye gufungisha cyangwa se gushyirishamo Joshua ngo uyu hantu yicaye hari uburyo tujya kuri tere tugakora akantu ko kwiba ishusho bya bintu bitemewe ariko ugafata nka kamera ukayishyira mu kwaha ukiba ishusho kandi iryo shusho nta kibazo riteye Joshua yibye ishusho ntahise aguhamagara abapolisi yahise ahamagara abapolisi Joshua do ngo reba nguyu nguyu mu mufunge ngo reba nguyu ari gufata amashusho nyine ndikuja gukora utuntu twe twinjire muri uko iki gikomeye nubwo twishimiye yuko nubwo twishimiye ahubwo turashaka uhindure dushaka gukora ku nguni zose z'iki kibazo turashaka kumutoneka abanze iyo ngiye umuntu arwaye igisebe ukagitoneka kirapyonyoka nyine ni kikwereka yuko we yumvaga yuko ari umuntu nyine uri hejuru uteye ubwoba ibyo rero tubabarire wo kabyarawe ubihindure ubanze wumve kuri umuturage usanzwe ubanze wumve kuri umuturage ufungiwe imageragere ubanze wumve yuko nutitwara neza ejo bundi navuze ngo bazayongera banayongera ikabitandatu cyangwa ikabicumi icyo ubanze ucyitwemerere ariko kubera ko n'umucamanza yaravuze ati gerageza witwaye nabi gerageza urumva ako kantu nuko
abashaka kukwereka yuko uramutse uri kubyimba uramutse uhinduye yenda nta wanamenye yenda banakubabaye bakubabarira kuko umucamanza yaravuze ngo sinzi uburyo ngo umeze Jean Paul ugira iramubwira ga Jean Paul wagerageje ko Jean Paul wagerageje ukaba umuntu muzima icyo ngicyo gaze umuvugizi wa Libre rero yamaze kubihanangiriza bimwe bikomeye cyane atanga gasopo ibintu byerekeranye niyo bokamana nizikora ibintu bivuga muri make yavuze kuri wa mugore wavuze uburyo papa yajyaga mufata ku ngufu aha na cano zirimo ibintu by'ubusikama hari ahantu yavuze ngo ukajya kubona umuntu agiye ngo kuri social media akahita ngo ngiye kwirekura ukajya kubona ngahise avuga ngo papa yamfataga ku ngufu yarandongoraga sibyo kikintu yavuze inkuru tuzi ni ya wa mugore kandi wa mugore abonye ko no muri comment batubwira tuno umugore hasohotse inkuru yemeza ko yabeshyaga yarari gusikaminga ngo ari ibintu bari bapanze yuko ashobora kuba yagize ngo abantu babutereho tension hano hanze abantu bamutekerezaho cyane kuko iriya nkuru nyikora natwe uzo abantu banyatse nimero ye suka ari nk'abantu 10 banyatse nimero ye mani mume nimero mita ngenda ndayishaka munyibona bayipininze mu kiganiro mita nzibahereza erega buriya rero big man hari kintu gihari Société nyarwanda ziba tugomba no kuba sibyo ufite umugabo sibyo ufite abana urangije uraza ku mbuga nkoranyambaga uravuga ngo papa yaransambanyaga cyangwa umwana wawe nakura kumva ibyo biganiro ntibizamutera ipfunwe Mezote? Ntabwo yanonotse yarushijeho kubyibuha. Yego yego. Iyo ni indirimbo itangira icyumweru. Yeah. Ah, usko turi kugisoza ko. Bimeze bite? Crisote Lion. Umeze se brother? Biragenda? Ya twizeye ko n'abantu badukurikiranye bameze neza burya niyo warya ibishyimbo niyo warya inyama umubiri burya rega byose ni intungamubiri sibyo ahubwo kuko bajya bavuga ko ibishyimbo ari byo bigira intungamubiri kurusha iki inyama ariko ngo byose ni kimwe na murumuna w'umusa vitamine zimwe byose ni kimwe twizere ko abantu badukurikiranye bameze neza cyane ya twizere ko bameze neza aho baherereye hose yaba bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda twizere ko bameze neza cyane nk'uko twari twabigarutse yuko umuhungu wareze babu n'ubu yanze kumvikana abonye ko n'umuvugizi wa Riba bigarutseho aravuga ati twagerageje kubahuza ariko iyo wunga abantu babiri bose bagomba kuba babyemera impande ebyiri ziba zose zigomba kuba zibyumvikanaho ariko icyabaye ni uko umwe atabyumvisha utarabyumvishe rero namwe muramuzi ubwo nyine dosiye ye igomba kugezwa imbere y'iki na yagejejwe ubu ngubu y'imistanu yarangiye ikindi haryanjye hari ikintu nta narasobanukirwa umuntu yitwa umunyamakuru iyo byagenze gute yuko afite ikarita gusa ikarita nihindura umuntu umunyamakuru yemewe oya ntabwo ibintu uzabaza ntabwo ubibaho ariko nibyo oya none se ubaye nta karita ufite warize itangazamakuru ugushatse kumbwira ko umuntu utarize itangaza umuntu wize itangazamakuru udafite ikarita atari umunyamakuru yego uhinduka umunyamakuru iyo ubyemerewe n'itegeko ribagenga se none se okay bishatse kwa ko njye n'izitangazamakuru ntafite ikarita kujya muri RMC nta nubwo ari n'itegeko ushatse nta nubwo wanayijyamo kubera ko hari iyo bita Age Sport kuyijyamo ntabwo ari itegeko hari Age Sport ni iyo ngiyo ya ushatse urimo kuko na RMC reba n'abanyamakuru ba sport bose irabareba ariko ntabwo ari itegeko kujya muri RMC ya nuko ngiye ku ruhande rwanjye ariko mbyumva ntabwo ari itegeko ariko bamwihakanye babonye ko bamwihakanye ntabwo ari uwo wa mbere bihakanye M Irene ariko ntabwo ari mu ishyirahamwe nyine ntabwo ari mu ishyirahamwe ryabo ariko
ariko akuriye igitangazamakuru cyemewe cyemewe na n'igihugu cyemewe kikivuga hano hose cyemewe na rura ntagare ya MC cyemewe na rura sibyo nkuko na Irene bigeze kumwihakana cyangwa urabyibuka urabyibuka ubwo nyine muri make tugiye kumenya ibigiye gukurikiraho ubwo nukuregerwa iki yamaze kuregerwa ubushinjacyaha yego ubwo ejo bundi tuzaba twumva yagejejwe imbere y'intu imbere y'urukiko nuko umusengera bikagarukira hafi aho bikiri biracyari hafi n'ubundi byagaruka nubyo wabonye ko nyuma yuko DJ Brian we na Jihad bakoze space bavuga ati ribu muvuge muvuye aho ribu murimo kutubeshyira n'ubundi ribu yavuze ngo ntabwo ari ribu bavuze bavuze iki igihe oya bavuzemo na ribu yuko bavuze ko igihe batangaje amakuru atariyo sibyo amakuru atariyo sosiye yawe na ribu ya ubwo rero bavuze yuko hari ibintu bagomba gukurikiranwaho iperereza aracyakomeza wenda icyabaye wenda ikintu wenda twanenge sinzi niba rukunenga niba uburyo byagenda iriya nkuru yanditswe iperereza itararangira sibyo se iriya nkuru ishobora no kuhita yica iperereza ugahita wati iperereza riracyarimo noneho wose ugahita wabimenya n'uwari ufite ya vida akahita ayisiba akahita ayitsimba bagarutsweho nabo bavuga yuko n'ubundi ngo hari ikintu cyerekana yuko ibyo bintu babikoze ngo hari impamvu zikomeye yuko isaha n'isaha nabo wajya kumva barahamagajwe bagasobanura impamvu bakoresha iby'ibikangisho turi kugaruka kuri rikapu y'ibyavuzwe ndetse no kundirimba yamaze umuvugizi wa ribu amaze kwihanangiriza abahanzi basohora indirimbo zirimo ibishegu noneho byaje no kurengera abahanzi basohora indirimbo zuzuye ibitutsi nyandagazi umuvugizi wa ribu rero yamaze kubihanangiriza bimwe bikomeye cyane atanga agasopo yatanze icyo bita gasopo ubwo rero abaraperi ntibazongere kuririmbira mu rwanda kuko abenshi baba bafite n'ibitutsi byinshi bakunda kubivuga pe bakunda kubivuga aho icyo bita slenge bavuga nyine abo slenge ariko urabizi ko ariko njye urabizi ko uri umuhanzi wa danje urazimeze sibyo yego kwerura rero nabyo bigaragara ko byarenze ubuhanzi ese kuki bataragaruka ku bantu bakina filimu ubona nazo zikomeye ahubwo muri filimi ko ariho nabonye ariho bikomereye cyane ntabwo urabona filimi iteye ubwoba filime zirimo cyane birimo cyane ntabwo urayireba ukabona ni nk'aho umukobwa ibintu bye byose abikweretse neza bari mu mashuka bari mu muwo yawe nka birabyo mu mashuka itsoke ntarebe ibyo ntibyerekana abantu bashaka gusambana umwana muto yabirebye ari ibyo rero urakoze cyane n'indirimbo rero hari indirimbo zemera abantu barenze imyaka 18 hari n'izitemera abantu barenze imyaka 18 ndumva ari icyo ngiye navuga ariko hari aho ugera ukumva nyine ibitotsi biri tumaca hari ugera ukumva uzanyemo mama uzanyemo ababyeyi we wenda uvuze ati ndi ikigoryi naraboze dore ni nkanjye ariko ugiye kuzanamo mama niwataka wataka umuntu ku giti cye kuko nawe yakwatatse ku giti cyawe ureke kurengera ngo ushyiremo umuryango w'umuntu uzanyemo mama uzanyemo papa uzagire gutya mama wawe namugira gutya yamaze rero no kwihanangiriza cano zikora ibintu byerekeranye n'iyobokamana nizikora ibintu bivuga muri make yavuze kuri wa mugore wavuze uburyo papa we yajyaga amufata ku ngufu aha na cano zirimo ibintu by'ubusikama hari ahantu yavuze ngo ukajya kubona umuntu agiye ngo kuri social media akahita ngo ngiye kwirekura ukajya kubona ngo ahise avuga ngo papa yamfataga ku ngufu yarandongoraga sibyo iki kintu yavuze inkuru tuzi ni iya wa mugore kandi wa mugore abonye ko no muri komenti batubwira ati n'umugore hasohotse inkuru yemeza ko yabeshyaga yari ari gusikaminga ngo ari ibintu bari bapanze yuko ashobora kuba yagize ngo abantu bamutereho tansiyo hano hanze abantu bamutekerezaho cyane kuko iriya nkuru nyikora natwe uzi abantu banyatse nimero ye suko ari nk'abantu icumi banyatse nimero ye yemani mu mene imbere mpita ngenda ndayishaka nyibona bayipininze ku kiganiro mpita zibahereza erega buriya rero big man hari ikintu gihari nka sosiyete nyarwanda tuba tugomba no kubaha sibyo ufite umugabo
sibyo ufite abana urangije uraza ku mbuga nkoranyambaga uravuga ngo papa yaransambanyaga cyangwa umwana wawe nakura kumva ibiganiro bizamutera ipfunwe yego amabanga y'urugo agomba kuba amabanga y'urugo sibyo nimba uzi uko akorewe icyaha jya muri libu urege yabivuze ngo biratangaje no gusanga ujya kuvuga ngo papa yagufashe ku ngufu umuyobozi w'umudugudu ntabyazi isanga one stop center ntabyazi police ntabyazi libu ntabyazi uje kuri social media uravuze ngo uje kuri social media uravuze ngo papa yarayazaga aka nkurira biriya ese kutagiye kumurega niyo mpamvu mu kiganiro twakoze twaravuze ngo niba ari byo koko uriya mudamu yatangaje yego uwo mugabo azakurikirana ariko hari kuza inkuru nk'uko bivuze n'ubundi yego yuko byari ibinyoma rero abantu biharaje ubundi reka nkubwire sibyo inkuru zose uzabona kuri YouTube odukurikiye ujye ubanza uzigirira n'amakenga yego nuko reka tubabwire ukuri niba zidashaka kwiba amafaranga jya ubanza utekereze uvuge ngo ese koko ari wowe papa wawe yafashe ku ngufu wajya kuri social media ukajya kuvuga ngo papa yamfashe ku ngufu ukajya yarabigukoreye ukanamuhamagara mu kiganiro ikindi uwo papa nawe akabyemera sibyo akabyemera mu kiganiro ko yabikoze uwo mubyeyi wabyemera koko ibyo bintu ngo papa ngo nagiye kwitangazamakuru ngo nagiye kubivuga ngo mbohoke ngo mbwize ukuri ngo bira bintu wabinkoreraga ngo kubera iki ngo papa ngo ese buriya ngo bira bintu ubona bitazakugaruka papa ngo ngende narakubabariye kayumvira uyu nguyu nawe ngo wanyweye amaraso nawe yavuze ati ese nk'ubu koko nk'ubu koko kuki noneho mwabuze ubumuntu ngo yashakaga kuba umusitari kuki mwabuze umuntu ukemera gutangaza ibintu byo kuvuga ngo umuntu yanyweye amaraso wowe ese muri wowe katanabyibushya amaraso ntabyibushya ariko igihe bamufungiye nkeka ko dosiye yagejejwe imbere y'ubushinjacyaha cyane ushobora kuba ntabwo twabikurikiranye ngo tumenye ngo wenda aho ikirego kigeze ariko yakaba yarahageze kabisa aha rero iri ni isomo rikomeye cyane kimwe n'aba bantu ubundi umuntu akaza ku mbuga nkoranyambaga ati njyewe nubatse etaje wajya kugenzura ugasanga etaje si iyi urabeshye icyo nacyo ni icyaha amakuru y'ibihuha yego njyewe umugabo wanjye yararaga nkubita ngo twakoraga imibonano nganziritse ese kuki mutajya muri libu ngo mujye kubirega mujye kurega mukajya ku mbuga nkoranyambaga twebwe muraza kutubwira ngo tubikoreshe iki twebwe uraza kwirirwa uvuga nibwo turi kukota ugira ngo nk'uyu mugore wavuze ngo papa yamufataga ku ngufu ugira ngo aciye ahantu abantu ntibatangira kumuvuga kandi izo nizo ngaruka za mbere umwana we ku ishuri ahantu yiga n'umuvugizi wa libu yabigarutse waravuga ngo umwana we bazajya bavuga ngo dore wa mama wawe papa puzuko sogokuru wawe yaryamanaga na mama wawe icyo ni igikomere umwana azakurana ni igikomere umwana azasazana ni igikomere kizanamuhemukira mu buzima bwe biteye ikintu nakwita nk'aho ari gusenya n'umuryango cyane ibyo ni ugusenya umuryango kandi iyo usenya umuryango uba usenya igihugu siko bimeze erega burya gusenya igihugu ntabwo ari ukuvuga ngo wagiye gutera ibombe hariya hirya oya umuryango utandukanye bigira ingaruka mu mikurire ariko sinzi akantu kamfashe mu mikurire y'abana kandi abana nibo rwanda rw'ejo kuko twebwe ubu ngubu turi kugenda tubyina tuvamo nawe se turi gusaza ndetse nyuma y'imyaka icumi uzaba umeze gutyo imbaraga se zaba zigihari twanashaje ahubwo byanakomeye twashaje buryo iyo ugeze mu myaka 30 urumva uzamuka aba washaje mpamvu washaje urumva ubwo rero niyo mpamvu
ahangaha ngiye ikintu kiganiro nagikunze kibonyemo nagikunze kibonyemo ishusho rusange yo guhwitura ndetse no gutanga gasopo yego warning cyane cyane urumva hari nabo bahaye gasopo aba bantu bo harya saba kuri posta bakora iki abagurisha amatelefone hasi yanjye ko batajya bayinzanira urumva abantu bagurisha telefone zinjurano neze naguzi ko umuntu agiye kungurisha telefone ya make ya make ndamubwira ati rero genda wandike amasezerano yuko ugiye kungurisha telefone yitwa gutya na gutya nurangize amasezerano ushyiramo nimero ya irangamuntu ushyiramo nimero ya telefone nurangiza usinye nurangiza ukore fotokopi irangamuntu yawe uyifatisha ku masezerano amafaranga ndiyaguha mwene bari ibyo tubyore nanjye ngiye nagiye mu mujyi ngiye kubona mbona umugabo araje arambwira ngo ngo mva kumva mana ngo dore akaboro ufite boro ni kuri cyangwa bavuga boro yari iPhone 14 iPhone 14 kamera nk'iste yanjye yaguze telefone mu gitondo yafotoraga ikayita mubwira ngo nafa no no nyifashe hari kuno iPhone ni burya original ufata ukumva iraremereye mu kuntu sibyo umve nyifashe nkajya numva ni nk'igipapuro ndamubwira se nangahe umva ko pro ngo ndashaka 200 byonyine 200 iPhone 14 desa bro No, c'est un peu comme ça. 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 Avugane ni ndavuga nti rero ngo yoge ntabwo nawe ako nange ngarebye ikirere ndarebye ikirere ndavuga ati bro kondo uzayifotoza oya ifoto ye ntabwo naragize gutya nafashe foto yayo ngira gutya mbona ni irutwa na yakasanga yanjye cyane ni neze sibe ndi kuvuga nyine nawe baturi ya nawe baramutse imeze nka kasanga yanjye fotoraga neza urumva ndavuga rero babicikeho babicikaho ibi bintu uko bavuze ngo nibajya bagufata nawe wayiguze arije uzajya ufunga wangewe nayiguze nuko ibyo bintu nuko nabikubwiye namera nka rwema ukagenda ukandika na urupapuro wemeza kuyimpaye ugashyira na fotokopi irangamuntu kandi buriya ni nibi nibwo nayigura kuko biragoye nyine kumbwira ngo iPhone 200 ya miliyoni 1,200,000 ngo imere desa uri Croix Rouge se uri Pamu se uri umuryango utabara imbabare se kurayimpera gutyo make ya gute inyinshi ni nzibana reka tuzamuke kera mu ngingo y'umunsi twari twabuze ko turi buze kuganiraho twetuzi twari twabuze ko turi buze kuganira hagati ya kuri Jean Paul ya Jean Paul mu genze wacu ufunzwe yego ningira umuntu nkomeretsa yihangane ubwo nyine nta kundi kuko ntago naca ibintu ku ruhande gusa mbere yo ariko buriya Jean Paul yego Nawe Jean Paul nawe hari ibyo agomba gukora nabyo turabigarukaho hari ibyo agomba gukora yego cyane cyane nko kwiyoroshya Jean Paul akareka gukomeza gukanyaga gukaza nahindure personality ye afitemo icyo ni nundi Jean Paul twarabanye icyo ni cyo gikenewe Jean Paul ni wa muntu ni wa muntu umva karenze ni wa muntu umva kari ku rwego rutabaho nyine rwo hejuru ukoze izina ufite izina rikomeye sibyo icyo ngicyo ugomba kubanza kugishyira hasi ugomba kubanza Jean Paul ni wa muntu twajyaga tujya kuri tele roshora bizi twegeze kujya kuri tele mpfo ku rubanza hano kicukiro ku rukiko yego nago ndeka kuvuga uwo muntu wari ugiye kuburana ariko uwo muntu wari ugiye kubona papa yari umusirikare yari yajambaye na tene yaje mu rubanza rw'umuntu wenge kuko mukobwa n'umundi bahita bamumenya ariko ndi nabivuze umupapa aravuga ngo mwambabariye hago mwambabariye mukareka gufata amashusho koko ko umukobwa wanjye yakoze ibara Jean Paul sinzi umuntu wamuhamagaye yaje yambaye siripa ngira ngo siruka yaje yambaye nk'umuntu kwa kundi byuka wirukanga uvuga ati arahiye yabaye ikibazo ahita azita ngo mwese muvane mu kamera mu kamera mu ndi muntu wabakanga ngo ntimugakamere
kandi umugabo yari yabidusabye yitonze natwe twamwubashye. Bamwe bavanyemo kamera batangira kamera ngenda avuga ati ngiye uko niyumva mu mutwe wanjye ngira Joshua wibe kamera mu byorere turaza ku kamera yicaye mu rukiko. Nibwo uwo mugabo yamugata ariko se ukora iki abaza Jean Paul ati ngiye ndi umunyamakuru ashaka no kumbwira nabi ngo iyo myenda niba ngo nanjye ngo nigeze niyo ngo yigeze kuyambara ho sinzi uburyo yamubwiye nyine ngo ntagari yahatari mugara uvuga ati soke ntaribi. N'urugero rumwe nkwereka ko ari umuntu wakomeje kwikomeza mu buzima bwe n'umuntu ndibuka ko yari agiye gufungisha cyangwa se gushyirishamo Joshua ngo uyu hantu yicaye. Hari uburyo tujya kuri tele tugakora akantu ko kwiba ishusho bya bintu bitemewe ariko ugafata nka kamera ukayishyira mu kwaha ukiba ishusho kandi iryo shusho nta kibazo riteye. Joshua yibye ishusho ntahise aguhamagara abapolisi Joshua ngo reba ngo uyu nguyu mumufunge ngo reba ngo ari gufata amashusho nyine ndakwereka utuntu twe twinjire muri uko gikomeye nubwo twishimiye yuko twishimiye ahubwo turashaka uhindure dushaka gukora ku nguni zose z'iki kintu dushaka kumutoneka abanze iyo ngiye umuntu arwaye igisebo ukagitoneka kirapyonyoka iyo gipyonyotse amaraso araza iyo amarasaje uzarebe iyo kera ngiye nigeze igare ryigeze kunyicamo hano hari baramfite inkovu nuru mbisha mu rugo kuko nari nibye igare batazi yuko nabyibye imvura iri kugwa ari nijoro bro naragiye mpita mfata icyondo mpita mpoma muri cya gisebe kugira ngo amaraso adakomeza kuza urabona ka karenge k'igare hatariho cya kirenge ka gasigaramo karaje karanjumba kose kinjiramo kagera ku igufwa gateye nk'umusumari munini ya bro naragiye ndabihisha bajya babwira umuntu ngo anyoze nka byanga bro bya bitaka byaragiye birabura mbona inyama zatangiye kuba icyatsi umva ko inyama zabaye icyatsi ziba zabo sinzi uburyo mama yabibonye banjyanye kwa muganga aravuga ati mumwoze yumva si ibyo abandi bakuzamo akaboro kameze nka brosada bagakaragamo gutya bakararasabona kuza nibwo nakize Jean Paul rero izo ni ingero ebyiri nkweretse zamwerekanye nk'umuntu twajyaga kuri tele twese tukaba tuzi niba batubuje ko Jean Paul twebwe ari buduhe uburenganzira tugakora kandi koko tugakora ni inkuru yagiye akora z'ubutabera akaba yishuka yuko kuba yakora inkuru z'ubutabera bimuha ubudahangarwa bwatuma adafungwa rimwe na rimwe agakora inkuru twese tukibaza ati iyi nkuru ikomeye cyane yego umugabo ngo baramukubise ngo ikibuno kirahombana ni inkuru zikomeye reka ibyo tubyore rero tugere twagira ngo tubibutse kandi tutibagiwe n'inkuru twakoze akaba agashaka natwe kutujyana wanjye barandeze tugenegeza kubivuga arakarasubira kundega ariko ntabwo nabura kongera kubivuga yarandeze barampamagara bamaze kumpamagara byari nimugoroba ari birampamagara ni umukobwa ntabwo nibuka izina arambwira ngo ejo uzaza kwitaba ndamubwira yitwa afite izina ry'abantu gutya ari abantu bafite amazina ameze nk'aha yenda kuba nk'icyongereza ndamubwira nta kibazo arambwira ngo ejo icyo gihe urubyiruko byari ku wa gatanu arambwira ngo mu gitondo nze ndabyibuka narabyutse nditegura mpamagara mu rugo ndababwira rero ngiye kujya kuri ribaro umuntu wandeze ubwo nimubona ntinze na telefone yanjye wenda mukabona ivuyeho mumenye aho ndi mutaza kugira ikibazo nkimara guhamagara mu rugo ndi gushaka moto nibwo nagiye kubona ya nimero yongera mpamagaye mwiriwe neza ndavuga mwiriwe amakuru yanyu ni meza mwahageze ndavuga oya nari nkiri mu rugo nari ngiye kuza kuko natinze kubyuka bari bampaye saa mbiri biba ngombwa ko mbyuka nyuma ya saa mbiri sinzi neza naraye ntasinziye neza nibwo ahise ambwira ngo ubyihorere kuza twasanze ikirego kikiri aho ngaho ntashiye ari ikintu gisanzwe sibyo nyine nikikwereka yuko we yumvaga yuko ari umuntu nyine uri hejuru uteye ubwoba ibyo rero tubabarire wo kabyarawe
ubihindure ubanze wumve kuri umuturage usanzwe ubanze wumve kuri umuturage ufungiwe imageragere ubanze wumve yuko nutitwara neza jo bude navuze ngo bazayongera banayongera kabitandatu cyangwa kabicumi icyo ubanze ucitwemerere ariko kwera ko n'umucamanza yaravuze ati gerageza witwaye nabi gerageza ya urumva ako kantu nuko abashaka kukwereka yuko uramutse uri kubyimba uramutse uhinduye yenda nta wanamenye yenda banakubabaye bakubabarira kuko umucamanza yaravuze ngo sinzi uburyo ngo umeze Jean Paul ugira iramubwira ga Jean Paul wagerageje ko Jean Paul wagerageje ukaba umuntu muzima icyo ngicyo ni ukugira ngo nibura nunagaruka muri societe uze nyine waranahindutse twagiye rero yeah ahangaha ngarutse kuri kampani zose zakoresheje uriya mugabo abenshi muri mwebwe nta mitima mugira tutibagiwe na preskide yazize reka tubanze kuri kampani iyo dosiye agomba kuyizamo abenshi nta mitima mugira byaba kuneza kunabi agomba kuyizamo bamwe muri mwe amakuru atugira havuga ko ari mwe mwagiye gutanga dosiye imushyirishamo ngo arabatanze bavuga yuko ngo yari yaratunaniye twari twaramubujije yaranze kutwumva ni kigaragara cyuko borananiranye ku kazi impamvu uravuga ko nta mitima mugiye ariko tutibagirwa yuko mwabaga mufite abantu beditinga ibyo biganiro cyego ari nabyo Rwema yavuze akavuga ati niba ncitswe Rwema z'ubwenge cyane uwo mu editor kuki atabikuramo nk'ubu ngize gutya umupira wanjye ukazamuka inda yanjye kajya hanze ni gute naba ntari kweditinga mufata irindi shusho ryanjye ndrenzeho yanda yanjye ntigihanze n'ibintu byoroshye izo kampani mvuga bakwe bamwe ko nta mitima bagira munyihangane kuba ngiye kuvuga rino jambo ko ngiye byambabaje birabaje kumva ko umugore wa Jean Paul yasohowe mu nzu ejo bundi agashaka kwirukanwa birababaje biteye n'igisebe ku mutima biteye n'iki murabizi nimwe ntabwo cano yariye yakoraga ibyo biganiro mukinjiza amafaranga mukamuhemba amafaranga make yareka tureke guca ku ruhande winjije amafaranga 1,500,000 cy'idolari hafi miliyoni ebyiri umuhembye 400,000 usigaranye miliyoni 1,500,000 kandi ibyo bikorwa byose niwe wabigezeho niwe washyize muri risque cye narabyumvishe ngo umugore wa Jean Paul uburyo yagiye gusorwa mu nzu numva ndababaye muhadi nahise ntegura ikintu cyitwa fundraising ubishaka dufashe muri ino minsi tujya kumusura twamushyira igikoma nimba ari n'iyo nzu yo kwishyurwa yenda amezi abiri cyangwa atatu ariko birababaje kumva yuko yanafunzwe bamwe muri kampani zamukoresha akazi mufitiye amafaranga banga no kwishyura umugore ntabyumvishe bro nganze kumwishyura amafaranga umugore wenda agagure pampa z'umwana kandi yarayakoreye kandi yarabakoreye kuko yafunzwe ukwezi kugezemo hagati biteye isoni ese kandi inshuti zanyu biteye isoni ko twese tuzi yuko umugore yaryaga n'umwana ari uko we yakoze ubungubu ko mufite amacano meza akomeye ko ntarabona n'umunsi n'umwe mukora ikiganiro ati mwaretse tukajya gusura umugore ahubwo mukirirwa mukora ibiganiro ngagira umutima mubi umva ngariyemera umva ngarango ntabaho nibe nanjye nagiye kumusura ntabyo niyemeyemo ntabyo ariko nagiye kumusura mu buryo bwanjye nari nshoboye nagiye kumusura twamusuye mu buryo bw'ubushobozi bwacu ariko bigeze ahantu natwe tuvuga ngo reka basi tubishyire kuri social media nimwe mwirirwagamo mwongeza ngo ararenze ngo ngavugisha ukuri ngo twebwe ngo ntabwo tubishoboye niba warabonaga karenze ikibazo rero niba warabonaga karenze nimero yanjye iriho amafaranga yanyu ntabwo nyashaka akaza kuri telefone yanjye umpamagara unyaka nimero y'umugore we ariko unyinyake ari ukumufasha atari byo kujya kumutesha umutwe nabwo kuko iyi audience iroshya
iroshya ibi bintu nanjye nzanabivamo reka nkubwize ukuri nanjye kubivamo audience iroshya aho njye ntanubwo ari na kera nanjye si kera njye rwose kuko ibi bintu bifite kuri gahunda yuko ibi bintu tuzabivamo kuko icya mbere cyo ni ugukereya abanzi ni ugukereya inshuti zikubeshya zikuryarya ni abantu zikumva ni ukuvugisha ukuri abantu bakakwanga nta yindi nyungu ikomeye cyane umuntu akuramo urumva ariko muribuka comment Jean Paul wacu turashaka gukora reportage neza mana yanjye niba Jean Paul umukunda fata nimero yanjye iri ku kiganiro unyandikire kuri WhatsApp nsabe nimero y'umugore we none umuhe n'igihumbi cyangwa senkisi birababaje kumva ko umugore yaragiye gusorwa mu nzu hari kampani zimwe yakoreye zitaramwishyura amafaranga yose ngo ashiremo kandi mwirirwa n'umuki mukore ibiganiro ngomane ngo kumva byo byari byarananiranye ugasanga yagiye kuburana wateye kamera mu bambere reka tuvuge yuko nta bushobozi afite reka tuvuge ko nta bushobozi bafite banyiye ibitangaza reka tuvuge ko ntabwo basi wakoze akantu kameze nka fundraising ukavuga ngo mureke tujye gusura umugore wa Jean Paul turebe umwana we ni turebe umwana we twumve uburyo ameze duteranye niyo mwe yatanga desa hari umukumama umwe mu minsi ishize yampamagaye desa anyaka nimero zazo umugore wa Jean Paul ndavuga atakira sinzi niba yarabikoze kuko umumama ajya aba bizi n'umukobwa ajya aba bizi cyane n'umukobwa usenga byatara nta muntu nk'urugero nshobora gukora ikiganiro warwaye umutwe ujya kubona arampamagaye Paul uryame kare akansengera nyine ari umuntu yo kubona ni umuntu muzima yarampamagaye arambwira ngo ndabizi uburyo urugo rumera niba yarasinze uburyo yabigenje ariko tureke kuba inshuti z'ukuri kundeba bro z'uburyarya ubu nanjye mfunzwe kuko isa imana biriya ni ibintu ugenda wenda nagenda hari agasitara ku muntu gapfa ubu se ngiye nkaca ku muntu akahita ubu ngubu ingumi babu yakubise umuntu sigiye kumufungisha ngiye kumufungisha kandi yari yabitaguye se ko ahura n'uwo muntu ngo amukubite iyo ngumi mureke tuba abantu bazima tureke koshyanya gahunda yacu ni ukoshyanya cya big man kivugisha ukuri ureka ntera agatebe ariko uyu muntu amaze agatebe suragatera nta wongera do ni cyumweru kimwe cyonyine ngaruke kuri preskid bakwibagiwe batangiye gushyigikira abandi reka tugaruke kuri bagushuka bagushuka ariko kuki muri abana babi preskid ahari unyihanganire unyihanganire ibi bintu preskid ntabwo ugomba kubiburamo uko byagenda kose urabizi ko Jean Paul ariwe yazize kuko yadakora ikiganiro akuvugaho akurikirana ibintu byawe ni umwe mu bantu batenda inzu umurenge wawe menyerewe umunyamakuru umwe watenda inzu umurenge we nari ngiye kujyaho barambwira ngo kwinjira ni ikibazo wari ubizi ko ari umurwanashyaka wawe wari ubizi ko iyo yakoraga reportage wumvaga aho abogamiye nyine byari bibabaje kumva ko umujamo yafunzwe basi ukaba utanafata n'amadolari 200 ku kwezi ngo ujye wohereza umugore we uvuga ati ndabizi ko ari njye yazize basi fata agasukari sinzi nawe uko ubayeho hari igihe wabasaba turi kubenda nawe bitaose ntiyagiye reka tubyemere ko atameze neza yaratorotse bro ushobora gusanga atameze neza aho yatorotse atameze neza gute se sejo buri sewa kubwiraga ko nana yagiye muri ntuzanga akabaho mu nkambi y'impunzi atameze neza se abibaho mana oya preskid afite ubushobozi preskid ahari afite uko yagezeyo sibyo yego kuba atatekereza gufasha umuntu wamwitangiye Jean Paul yarakwitangiye nukuri ko yamanye kandi nawe urabizi ni nayo mpamvu mu birori byawe wamushyiraga imbere wagira ngo ari ibindi wagira ngo ari ibindi bintu twagira ngo wari mukuru we cyangwa muri umuntu nawe cyane wagira ngo ari izindi gahunda mwari mufitanye kabisa igisebo kuri yaba ari umukobwa twari kuba kumukunda niba wumvishe ino nkuru dukoze aka kanya ukumva yuko nta kintu wafasha umugore wa Jean Paul hari inzira nyinshi ufite wabicishamo none se tuvuga ko nta bantu bavugana nawe mukanguke mwana mukanguke ndetse namwe mwese mukanguke namwe mwese yagiye akorera rwose yagiye akorera yaba yaragukoreye muri
yaba yaragukoreye muri papeteri yawe yaba yaragutwariye imodoka cyane cyane tuvuga mu itangazamakuru oya niyo yaba yaragutwariye imodoka kuko nibyo yazize itangazamakuru sibyo inkuru yagiye atangaza ibitutsi yagiye avuga sibyo nibyo ibikinje nibyo bimukozeho sibyo preskidi nokuri na Elisa numuri umuryango nge nta amafaranga ashaka nta amafaranga ashaka kuri telefone yanjye ariko wemeye challenge wemeye ubufasha bwo umuntu uri bumpamagare cyangwa uri bunyandikire kuri iyo nimero bona iherwa na kabiri karindwi unyandikire umbwire ngo wampaye nimero y'umugore wa Jean Paul ariko utabugiye kumutesha umutwe wawe ndayiguha ugira icyo ukora ugira icyo umufasha agira uko abako byabe babaje kumva ko nta n'urukundo tugira hari niba ari n'abantu banakwitera nyenda bagakora groupe sibyo ya dushake uburyo yatangira business ku buryo nawe azatangira gushobora kwitura mutubabare dukundane byaba ari byiza kandi hagati yacu natwe turangana nago dukundana ngewe namusuye mu buryo bwanje ariko twemeje ko muri kino cy'umweru kigiye kuza tuzasubira mu bundi buryo bwacu kwa ubushobozi bwacu nubwo dufite ariko bro mugabanye imitima mibi nge n'ibyo jambo ryanyu mvuze mugabanye imitima mibi